Yes, ndagusuhuje nanone nguha ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Mbere ya byose banzume ikintu cyitwa subscribe. Banzume subscribe none kubundi tubashe dukomeze neza neza gatanu kuri gatanu nk'uko turi kubona ari byo byarutaho kuba byiza cyane ku ruhande rwacu. Mwibuke mukande sa mwibuke mukande kunzogera none hubundi mujye mukurikirana neza ya makuru uko aje muyabonere ku gihe. Reka twihute ngo kubita ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru. Tayari Burusiya kuri uyu munsi ndimo nkubwira aya makuru. Mwe mugoroba wakeye bamaze gupakira ingabo zerekeje muri Crimea ahitwa Sevastopol aho bagiye guhurira n'abandi basirikare b'Abarusiya noneho bagatangira kureba ukuntu babageza mu gihugu cya Ukraine. Nkuko twabibonye mu mafoto imiryango y'abantu bantu yari myinshi cyane ndetse bamwe barimo barira basezera kuri bano basirikare ndetse n'abasirikare bari ku telefoni imiryango yabo imwimwe itabashije kuba yagera hangaha aho bari bagiye guhagurukira bari bafashe telefoni bari bari bize cyane ku matelefoni ndetse bagerageza gukora ibishoboka byose ngo bamenyeshe abataje yuko bamaze kuburiza imodoka bagiye kwerekeza mu rutabara aho ngaho ni muri Ukraine. Nkuko tubibona mu mafoto bya ku ruhande rumwe byari ibyishimo abandi abagiye kurwana ubona rwose nta byishimo bihagije biraho nga imodoka twabonaga zabapakiraga zimeze nk'izi zitwara abakinnyi izi ngizi nizo zigomba kubatwara zikaberekeza ahangaha mu ntuza muri Crimea zabageza muri Crimea bakagomba kuba ariho bagomba kuva noneho bagomba kwerekeza muri Ukraine. Ntuje kure nze nyakuramburi refresh we guma gatoya noneho ubundi nze nyakuramburi niba uri muri Aziya ukaba uri mu Buhinde cyangwa mu bindi bihugu biri ku mugabane wo muri Aziya ndetse mukaba ariho muri mudukurikirana gatanu kuri gatanu tubahaye ikaze mushobora kuba mwaragiye kwiga abandi muri yo mwaragiye yo mu biraka nta wamenya namwe ikaze niba uri Dubai Katari ndetse na Umani n'ahandi tuguhaye ikaze ngwino tubane muri aya makuru hanyuma tuhashumikire rimwe. Niba uri no muri Asia ahanga tuhasanga Philippines, Taiwan, Korea y'Epfo n'iya ruguru, Japan ndetse n'Ubushinwa namwe mukaba mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda ikaze. Twihute cyane tujye mu Burusiya tubanze turebe ibyo twabonye mu mafoto ahangaha Abarusiya bamaze gupakirwa imodoka ndetse ubabona ari abana b'abasoresore bamaze kwemezwa yuko bagiye kuzana baje mu ntambara. Mu mafoto turabona imiryango yabo yateranye ndetse bigaragara ko aba bantu baje gusezera abana babo mu birori by'agatangaza. Bamwe bafite bashiki babo abandi bafite basaza babo barimo bagerageza gusezera. Warebaga neza yabonaga abakecuru n'abamama n'abana batoya nabo barimo basa naho bamwe ubona bihebye abandi yabona bishimye ariko abana b'abasore b'Abarusiya bagaragaraga ahangaha bo wabonaga nabo bamwe basa n'abafite ubwoba abandi ubona basezera basa n'abadashaka kugenda. Kuri telefoni bigaragara neza ko barimo barahamagara basezera imiryango yabo imwe itabashije kuza. Abana bagwatiraga bamwe mu basirikare ubona ko harimo abari kurira bavuga bati aragiye ntazagaruka. Ayo ni amarangamutima y'abadamu cyane cyane ko ari n'abadamu bari kugaragara cyane ubona ko barimo barasezera badashaka kurekura abandi. Umusore wese abasore bari bakeya abagaragaraga ahangaha muri bino birori mbega bishoboka ko bamwe baba bafite n'urwikekwe badashaka kugaragara ahangaha bafite ubwoba yuko nabo bashobora kubajyana mu bimodoka birebire ndetse bigaragara ko ari imodoka nk'izi ngizi za KBS ziba mu Rwanda cyangwa izindi cyangwa izitwara izi ngizi zitwara
izi ngizi zitwara abakinnyi nizo bagendeyemo ziberekeje muri Crimea ahitwa Sevastopol niho bagomba guhurira bakahava abakuze kuzemo babasirikare babandi ba ya myaka bashakaga ndetse bo urabona ko nta kibazo intambara barazimenyereye hariho abafande warebaga basa n'abahagarikiye ibi birori ndetse bo basa naho nabo bari kwitegura baba bareba ko nta uri bukwepe cyangwa sakagira undi usigara abandi bajyaga mu zindi modoka ari kubona biyambariye imyenda isanzwe mu yandi magambo ubwo ni ukuvuga ngo iby'intambara baba baza kubyambarira iriya harimo abo twabonaga ubona niba ari abashari babo niba ari bashiki babo ubona badashaka kubarekura ndetse ikindi ukabona barabafata ku mitwe rwose bababwira bati mugende ugende rwose neza uzagera y'amahoro kandi Uwiteka azagufashe ugaruke nuko nguko niko bigenda mu birori nuko niko bigenda iyo umuntu arimo gusezera byagaragaraga neza neza ko hano hari habaye ikintu kigaragara yuko ari ryari huriro ryabo banahamagaye n'imiryango yabo kugira ngo ize ibashe iba blessing cyangwa ibahe umugisha nkuko bigaragara mu mafoto benshi wabonaga bakoma mu mashyi ndetse ubona ko barimo kubasezera ku buryo ingabaho zari ziri hari hakurya gatoya abandi bari inyuma y'ibyuma ariko barimo babaha umugisha ariko hari ababyeyi bamwe batari bahari ku buryo wavuga ko bose ababyeyi babano basirikare wavuga ko bari bahari ngibyo rero ngira ngo murabyumva neza ngayo nguko abona abasirikare bamaze kwitegura kwambarira kuza ku rugamba ahangaha muri Ukraine ni kenshi twagiye tubabwira ko mu Burusiya kenshi twagiye tubabwira ko Putin akimara gutambutsa itangazo yuko akeneye abasirikare ibihumbi 300 ndetse avuga kuri bamwe babayeho abasirikare cyangwa bazi kurwana bamwe bahise bafata iz'ubuhungiro baragenda abandi bariyandikisha abumvaga bafite ishyaka ryo kuba barwanira igihugu bo biyemeje kuhaguma ntabwo bigeze bashaka gukwepa nk'abandi abakwepye hubibereye mu bihugu nka Georgia Finlande n'ibindi bihugu bigiye bihana imbibi n'Uburusi abo bamaze gukwepa ubu ntiwababaza rwose ngo ni hehe bari kuko nkuko twagiye tubibona tubagezaho amakuru atandukanye bo bamaze gukwepa kera cyane bibereye mu bihugu byo hanze gusa ikibazwa byanditswe n'ikinyamakuru Moscow ndetse na Global bari gushidikanyaho bavuga ko umubare Putin yashakaga ushobora kuba utari wabakugwira ndetse bakaba bakiri kugerageza gukora sensibilization kugira ngo barebe ko bakwiza uyu mubare mu modoka twabonye zagiye zakabakabaga nk'imodoka za bisi zikabakaba nk'umunani cyangwa zirindwi nizo twabashije kubona zahagurutse ahangaha ho bari kwerekeza mu bice bya Crimea gusa icyo nakubwira cyo gusa icyo nakubwira cyo nuko imiryango y'abantu basirikare bagiye wabonaga nubwo byagaragaraga ko bari kubasezera ariko wabonaga rwose bafite ikibazo bari basa n'abavuga bati nubwo bagiye bashobora kutazagaruka yego ibyo ushobora kubitekereza umuntu ugiye mu ntambara ntabwo uba ufite ntabwo ufite icyizere ijana ku ijana yuko uyu muntu ashobora kugaruka nubwo basezera gukabona ntabwo bari gushaka kwemera yuko aribo bagiye ariko nta yandi mahitamo yarahari bagombaga gupakirwa kugira ngo baze mu mirwano kandi utegereze turebe boko hari ikintu bazahindura nyuma yuko bagiye ingabo z'Abarusiya zikomeje kugenda zamburwa ibice byinshi bya Ukraine aho bari barafashe ndetse cyane cyane ibice bari bamaze no kwemeza ko bamaze ko ari babyometse ku Burusi kugeza ubu ngubu rero amakuru ari kuvugwa nuko Ukraine yo ibana yakije ikintu kitwa umuriro ku ngabo z'Abarusiya igenda ibambura ibice byinshi reka njye mu yandi makuru wowe ntuve hano uguma hanyuma dukomezanye.